Shalom, amahoro ni Mutabazi Samuel. Kuri Yesu ni byose TV tuyigwana ijambo ry'Imana, ariko reka tubanze dusenga Imana. Turagushimye kuri umukozi w'umuhanga, tugushimye ko Imana nzimize n'iryo bwami bwawe buze. Tugiye kugana ijambo ryawe, ariko umwuka wera twigishe kandi aduhane aduhanure gukiranuka. Ubwami bwawe nibuze ari mu izina rya Yesu. Amen. Reka dusome mu itangiriro ibice 4:16 twumva uko amagambo atubwira. Nuko Kayini ava mu maso y'Uwiteka mu gihugu cy'Inodi mu ruhande rw'iburasirazuba rwa Edeni. Amen. Dusubiremo. Nuko Kayini ava mu maso y'Uwiteka atura mu gihugu cy'Inodi mu ruhande rw'iburasirazuba rwa Edeni. Yesu atugire neza cyane. Murakoze cyane. Iyi ni inkuru muzi kandi musanzwe muzi abasomyi ba Bibiliya abakristo. Ni inkuru ya Adamu na Eva ukuntu bacumwa bakava muri Edeni bakajya guhinga, bamwe bakarya barushye abandi bakabyara barushye. Babyaye abana babiri, havuyemo abana babiri, umwe yitwaga Kayini undi yitwa Abeli. Barabavandimwe, ariko umwe yabaye umuhinzi undi aba umwungeri w'intama. Yesu adufashe cyane. Ngo igihe cyo gutambira Uwiteka ibitambo, umuhinzi yazanaga bya bindi bishaje, ya mashu yaboze, ya mashu bwa bushyimbo bwapfuye, ariko ngo Abeli akazana intama nziza yo gutambira Uwiteka. Yesu utabare cyane. Nuko rero havuye imishyari, umwe umukuru yica muri umunawe amuhoye ko ngo Uwiteka yita ku ituro rye, undi ntiko ituro rye. Yesu dutabare cyane. Yesu tugire neza. Biragatsindwa n'Imana kuba umuntu yahora muri umunawe ibyo bintu, kandi ngo nuko ngo Uwiteka yitaye ku byindi n'undi ntite ku byundi. Kandi Uwiteka yabwiye Kayini ati, nawe wahindura imigenzere yawe ntiwakwemerwa, mbese nawe uhinduye ibyo ugoreka ntiwakwemerwa. Yesu tugire cyane. Ngo nuko Imana imaze kuvuma Kayini kuko yishe Abeli n'ibyo yamubwiye byose n'ikimenyetso ko nta n'uzamwica, ko azica muke mu isi, ngo aragenda atura mu gihugu cy'Inodi. Yesu tugire cyane. Ndashaka kuvuga ku gihugu cy'Inodi. Igihugu cy'Inodi naho ngaho ukabona Kayini yabonye ko hamubereye, naho ukabona yabonye ko hamukwiriye, amaze kuva mu maso y'Uwiteka Imana. Biragatsindwa n'Imana. Hari umukristo ujya uva imbere y'ubwiza bw'Imana akajya gutura Inodi, akajya gutura mu bidafite umumaro, akajya kwijandika, akajya kwisayisha. Biragatsindwa n'Uwiteka. Va mu gihugu cy'Inodi, garuka Uwiteka aracyakubabariye. We ntabwo uravumwa nka Kayini, nta nubwo urashirwa nka Kayini, nta nubwo araguciraho iteka mu nzu y'Imana, ahubwo uracyari imbere yayo, aragutegereje ngo kubabarire. Yesu ashimwe cyane. Inodi rero nta kiza kihaba. Icyambere ngo hari burasirazuba bw'igihugu bw'ingo bya Edeni. Bivuga ngo hashobora kuba hari amapfa menshi cyane, kuko Edeni yanyuragamo ya migezi ne yahaniteshaga. Inodi nta kiza cyari gihari, kandi yamaze kuvumwa n'Imana. Mwese nshuti yanjye, uri mu bihe? Niki cyakurangaje? Ni cyagukuye mu bwiza bw'Imana, cyagukuye mu maso y'Uwiteka, ukaba urasubiye mu byaha, ariho twise Nodi. Yatugire neza. Bwaba ari ubusambanyi, bwaba ari ubujura, bwaba ari uwese, bwaba n'ibindi byaha ni byinshi cyane, ariko garuka. Waba ushiha umudamu wawe, wamubwira nabi, waba umukubita, waba ukoresha abantu nabi, igitugu, yewe mwaba boss mwe, yemwe bagaraga umutu abashobuja. Niki cyatumye muva mu maso y'Uwiteka mukajya gutura mu gihugu cy'Inodi? Oya, ni mugaruka arabagarukira, abafitiye ibambe n'imbabazi. Yesu ashimwe cyane. Inodi ntihera, Inodi ni mu gahinda. Inodi ushobora kunywa inzoga ukarwara umutwe bugacya, n'ubundi wamenetse ukajya kunywa izindi kugira ngo wivure. Aho ni Inodi, ni mu gihugu cy'Inodi. Inodi nta kiza cyari gihari, nta n'ikiza cyahabaye, nta n'ikiza kigeze kihaba, ahubwo ngo abantu baho barabacuze, kuko abantu b'abacuranzi n'abacuzi b'ibyuma curanga bose bari bene Kayini. Yesu dutabare cyane. Biragatsindwa n'Uwiteka rero. Va mu gihugu cy'Inodi, ugaruka Uwiteka aragutegereje. Va mu byaha urimo Uwiteka aragutegereje. Va mu busambanyi, va mu bintu byinshi bigutegereje urimo, va mu byo wijanditsemo. Niki cyatumye uva imbere y'Uwiteka wa mugabo we, cyatumye uva imbere y'Uwiteka wa mama we? Mbese n'ibyago cyangwa amakuba, mbese n'ibigeragezo, mbese n'icyatumye imbere y'Uwiteka? Oya, aracyagutegereje. Garuka. Ukiriyo wari ukeye, ukiriyo warasengaga, wari ufite umutima mwiza, wagendaga neza, ubuzima bwawe bwari kuri gahunda, ariko Inodi ugaruke wumvira Uwiteka, aracyaguhamagara. Hari ijwi rigikomanga ku mutima wawe, hari ijwi rikikwinginga. Garukira aho ngaho. Inodi. Yesu tugire neza cyane. Naho ibya byatukura tukarabyeza bigasa na sheregi, naho byatukura tukarabyeza bigasa n'umuhemba n'ubwoya bwera bw'intama, banguka ntabyo atakubabarira. Yababariye Sawuli yakubabarira, yababariye Dawidi yakubabarira, yababariye n'abandi benshi yakubabarira, yagiye babarira ibyaha n'ibicumuro natwe twacumuye nawe yakubabarira. Yesu ashimwe cyane. Inodi rero, Inodi ugaruka Uwiteka aragutegereje. Yesu ashimwe cyane. Wowe uzumva iyi video cyangwa uzareba video, uzumva ubutumwa, umwuka wera azakora umurimo mu mutima wawe. Ntabwo ari nge wagutegeka ngo ubireke, nta n'icyo nakora ngo ubireke. Cyo koza ndavuga ukumva umwuka wera akagira icyo akora. Izina ryo ryubaho.
tugiye gusenga rero, tugiye gusabira abantu bagituye inodi ngo Imana ibahe kuvayo kandi baze bihangane bakomeze urugendo dukomeze tujye Siyoni. Kandi ijambo ryarambwiye Yesaya 3:5 ngo hazaba inzira nyabagendwa, izaba inzira yo kwera no gukiranuka, ngo abantu banduye imitima ntibazigera bayinyuramo, ngo ahubwo ni aba bandi bakijwe, ngo kuko havirwa n'umucyo uraho iteka ryose, ngo kandi naho umuntu yamuswa ntazayiyoba, ngo ndetse n'umwana muto uzi gusenga azafashwa no gusenga ntazagira ubwoba. Uno muririmbyi wo mu gakiza. Mbese niki cyatumye usubira inodi? Cyatumye usubira inodi, n'icyatumye utagutura inodi, n'icyatumye uva mu maso y'Uwiteka. Mbese ko akigufitiye imbabazi, ko akigutegeye amaboko, banguka Yesu akugire neza. Reka dusenga Imana. Ujye mu cyumba cyawe upfukame ubwire Yesu mbabarira, uri mu kazi ubwire Yesu mbabarira, utwaye imodoka ubwire Yesu mbabarira. Ibyo uri gukora byose ubivugire mu mutima. Yesu yumva urusaku rw'umutima cyane kuruta urw'umunwa, atugirire neza. Kandi uzashaka itorero hafi yawe risenga Kristo, winjiremo, ubwami bw'Imana bwamamare, winjire mu muryango w'Imana, bagufashe. Yesu atugirire neza. Murakoze cyane, ndagushimiye kuri Imana nzima, Imana gutwara n'ubushobozi n'ububasha, Imana y'amahoro. Icyo ni kibi cyawe, iri ryari ijambo ryawe kwara kutubuza gusubira mu byaha, tugaturayo tugasayisha, ahubwo tukugarukira nawe uzatugarukira. Ubwami bwa nibuze, umwuka wera kuri umurimo we, ni mu izina rya Yesu w'i Nazareti, amen.